impamvu uvuga ko tubeshya ni ukuvuga ngo abo batwakiraga abakadiri babo n'abaki ni ibintu fite ibimenyetso cyangwa nge nahagazeho narebye batubwiraga yuko Habyarimana yari yarazanye umuganda wo koroniza bakatubwira yuko yari yarazanye animasiyo yigira umwami bakatubwira yuko ibintu byo kwishyura za elegitoronike amazi n'umuriro ari ibintu duhabwa biri na tireri ariko ngira ngo umumenyeshe yuko uwababitubwiraga ubu barumve ubwabo bamenya barakoze nibyo abatavuga rumwe n'ubutetsi bamwe harabo hari ibyo bavuga nkanabyumva koko kubera ko ubutetsi bwacu ntabwo ari butagatifu ariko hari n'amakosa menshi bakora cyane cyane icyo bita manque de organisation ntabwo bashaka kwiyoruganiza ntibashobora kwitangaho ibitambo hari ibintu byinshi badashobora wenda FPU yakoze igitirurugamba ko FPR yasansibirije imiryango y'abanyarwanda bari bafite ibibazo abana babo batanga inka batanga ibintu binyuranye mu gihe akurura yishyira yamara kuba yariye yujuje umudigi we ari gusuragura agahita yumva yuko ubuzima bwarangiye nta bitambo yatanga cyangwa ngo aharanire impinduka kuko ko jyewe si ubwa mbere banyandikaho inyandiko nk'izo hari igihe bigeze ku nyandiko bashushanyije ngo ndi umunywari umugi ndi kumwe ngo na David Himbara icyo kinyamakuru ni rushyashya sishobora gutuma utwe rero utuma rushyashya kuko rushyashya y'akano kanya ntawe itandukaniye n'ikinyamakuru bitaga kangura cyangeze hasanye cyatotezaga abantu bose batavuga rumwe n'ubutegetsi gendera mu mategeko ati jya muri sosho umvikana nabo ati genda ukubita ibipfukamiro hariya irusororo cyangwa ushaka ipfukamiro wiyemeze ko nta kijambo uzongera kuvuga bijyanye n'ibintu bya politiki ibyo byose birahita bikuvaho urumva rero kugeza ubu ni mu rungabangaba no gutegura ibaruwa byananiye bampaye iminsi idashoboka abo nagombaga kujyaho bafite ibitekerezo bitandukanye bamwe ku mategeko atabaho ari FPR yonyine yiberaho yuko iyo ukubise ibipfukamiro muri FPR ugasaba imbabazi aribwo bakubabarira ba mu ngero nyinshi bambwira bitwa ba Bukamani n'abitwa ba Bukanani n'abitwa abandi bagiye bakora amakosa bakababarirwa atari uko batari abanyamakosa ahubwo ari uko bakubise ibipfukamiro ubwo rero kugeza ubu atekereza ni murungabangaba ariko uko bizamera kose azafata umwanzuro bashaka kuko bigaragara yuko ari intambwe ni step by step ni intambwe ku ntambwe ni umushinga byagaragaye ko harimo Bamporiki wabitangaje si ubwa mbere Bamporiki atangaje ikintu ku munyarwanda kikaba ari kibi twibukiranye ko honorable Bamporiki kuvuga kuri Kizito yafashwe bucya Kizito yapfuye none kuva kuri Karasira yuko avana ingingo yakoresheje zikajya no mu iretere ibaza ibisobanuro ariko bakoresheje ingingo za Bamporiki nta gitangazo yuko ejeje ubundi ngomba kwirukanwa ariko nina nirukanwa gihe nzagenda gitware na Yezu Kristo niko yagiye mu Bafarizayi yashoboraga kubita ibipfukamiro ba Pilato mwiriwe neza mwiriwe nagira ngo tuganire yego hari amakuru yiriwe acicikana ku mbuga nkoranyambaga yego avuga ko hari urwandiko umukoresha wawe yakoherereje agusaba gutanga ibisobanuro ngo ku bintu bimaze iminsi bica ku ngira ngo ni ku muyoboro wawe wa YouTube uriya witwa ukuri mbona hari yego nibyo ayo makuru yaba ariyo hari urwandiko waba wakiriye se urwo rwandiko narwa ariko bigasa nkaho ari irega yobora kuko iyo bita explanation letter d'obande d'explication mu mategeko tugenderaho ingengo ntabwo nyibuka mu mategeko y'abakozi ubu nagomba kubisubiza ubundi mu minsi itanu ubwo rero njyewe uko mbibona ntabwo ari ibintu byaje gusa kuko umukuru wanjye ntabwo ari we mukuru wanjye hari umukuru wanjye directe tumwita HOD head of department ngira ngo nabahaye na nimero ze mwazabubaza uko dukorana ubu ni we ukunkora naho principal ni nk'abahuza kera babita ba vice directeur nta n'ibyo amenya by'ukuntu uretse kubwirwa gusa
hawa benye uburyo umuntu akoramo ubwo rero ikintu nakubwira cyo kirimo muri iriya bari unayisomye rero twayijyanye kuko batanze kopi ku bantu benshi ari igihe babayeho kopi bayiha no ku bandi bakozi ba kaminuza umwe mushobora kuyisikara akayitanga nuko ikintu cyabaye yego bafite ikibazo cy'uburyo ntangaza ibitekerezo byanjye noneho nk'ubugenzacyaha cyangwa nk'urukiko aho kugira ngo bambaze ibijyanye n'umurimo wanjye w'amashuri kandi mu murimo wanjye w'amashuri amashuri muri rusange yose tugendeye mu byo bita guma mu rugo cyangwa lockdown nta kazi kari gukorwa rwose ubwo rero icyo mbona cyo nuko nabonye ari uruhererekane byahereye wakwimagine ukuntu ibintu ministre wa siporo Bamporiki honorable Bamporiki yavuze kuri Twitter bigaruka neza neza muri ayo magambo y'urwandiko bambaza kwisobanuramo bigaragara yuko ari umupango bakoze uwo mupango kandi utarakozwe mu buryo buhubukiweho ni ibintu byateguwe harimo batomo ndahiro batari Twitter zabo Bamporiki yakurikiraho ikinyamakuru bita Rushyashya gikunda kudenga cyane abasabwa na guverinoma uretse kuri banyitiranya yewe nta hantu mbabagombeye muri politiki ariko icyo ndi kuzira ni politiki ahubwo ndi kuzira yuko mvuga ukuri cyangwa nkahawe umuyoboro uruvugiro abatavuga rumwe na leta harimo ba Ingabire harimo ba Barafinda ndi kuzira uko kuri kuko mbere yuko gushinga ukuri mboda ukazi kanjye kugeza na n'ubu ibyo bavuga byose bari kuvuga ngo ntubahirije barabeshya kubera yuko kuva nakora ku kazi kanjye amanota y'imihigo bayita performance contract imihigo yanjye mba ndi hejuru y'amanota 80% ntabwo rero wabona amanota 80% buri gihe udakora akazi uko bikwiriye none muri video nk'uko ubivuze kuko hari yacicikanye kuri YouTube nako kuri Twitter yavugaga ko waba waravuze ko n'ubundi ni nakwivuga muri ayo magambo ivuga ko ngo wavuze ko udashaka gushaka umugore w'umunyarwanda ndetse no kubyara umwana w'umunyarwanda ko amaraso y'ubunyarwanda ushaka kagushiramo iriya video ubona yarakozwe bisa nkaho atari yavuba kuko iyo urebye muri iyi minsi usa nk'uhagaritse gutanga ibiganiro no ku yandi machano ucisha ahubwo kuri YouTube yawe yitwa kuri mbona ubundi nibyo koko iriya video ni ya kera oya iriya video yavuba iriya video Mahinda cyane cyane kuri Instagram aza no kuri Facebook iyo waciye umwaka banyuzaho inkuru nanone nuvuga ngo iyo nkuru jyewe nayikoze kera na cano ntanibuka ni igihe abanyamakuru bari bamaze iminsi bangenderera batangenderera kubera ubusazi cyangwa iki ahubwo bangenderera kubera ukuri narushaga abandi kandi ikindi ukuri nishaga nibuka YouTube channel yashyizeho ariko nyuma y'umwaka iciyeho barongeye barayigarura barongera barishiyaringa ntabyo mperuka kuvuga karukanya uretse ko no kubivuga kanukanya na n'ubuge numva ari uburenganzira bwanjye nta hantu bihuriye na kaminuza kuko dufite abayobozi bamwe tuzi niba bambwira ngo njyewe ngo ntabwo nshobora kurererera abanyarwanda ngo kuko ntazabyara umunyarwanda uwabivuze ni honorable Bamporiki Bamporiki ubwe sinzi abana amaze kubyara kugira ngo arererere u Rwanda isa byara bangahe ku mwaka niba koko umuntu agomba kugororerwa abo yabyaye ababyaranye n'abanyamahanga bo barahari hashya Professor Shaka Anastase yabyaranye n'umupolone mushiki wabo ndumva nawe afite umugabo w'umuzungu hari n'abandi hari n'abihaye Imana batari babyara kandi bari muri education ntabwo rero nshobora gusabirwa kutigisha ukubera yuko uravuze ko ntashaka kuzabyara umwana ufite amaraso y'abanyarwanda icyo rwose ni akarenganyo kandi niba ari n'icyaha cyaba mu droit penal ntabwo nakibazwa n'umukoresha wanjye ahubwo abashinzwe kugenza icyaha nka RIB bandega nisobanura mu rukiko none mu ibaruwa muri makeya iragusaba gutanga ibisobanuro mu minsi ibiri wavuze ko ari mu minsi itanu ubusanzwe itegeko ry'umurimo ribiteganya waba watangiye gutangira se kwisobanura ese
hari naho ugarutse uravuga uti birashoboka ko ari umupango utarapangiweho ari ibintu bimaze igihe. Hari ibindi birimo bakubaza bigendanye n'ibintu waba waratangaje ku buryo twabibwira abadukurikira? Harimo bimwe bambaza uretse ibyo kudashakana n'umunyarwandakazi. Hari aho bambajije yuko navuze ko u Rwanda ruri mu bihugu bibayeho nabi, ariko si jye wabivuze, narakotingaga uhita gukotinga cyangwa mu kinyarwandagaho nabivanye. Ni raporo yitwa Happiness World Happiness Report, yemeza yuko muri 2020 u Rwanda rurusha gusa ibihugu bikurikira: Afghanistan, Zimbabwe na South Sudan mu kwishima. Abaturage babo ntabwo bishimye. Ibyo rero nabivuze nkereye kuri iyo raporo, ntabwo ari karasire mabure wanditse iyo raporo, nta nubwo murana n'abakoresha iyo raporo, ariko iyo raporo yo iri kuri interineti uwayishaka yayibona. Ikindi bandeze yuko ngo navuze yuko u Rwanda rutizihiza umunsi mukuru w'ubwigenge. Ibyo ni iby'ibyiyumviro byanjye, ngemererwa n'ingingo ya 38 yo kuvuga ibyo ntekereza. Niba barabonye harimo icyaha, RIB ubwayo yagenza icyaha igatoza niba ari byo navuze bitari byo. Uretse ko leta y'u Rwanda n'ubundi koko ntabwo yivuga ko ubwigenge twabuhawe n'abakoloni ntabwo ibwizihiza, ahubwo yizihiza igihe FPR yifatiraga ubutegetsi bikinye z'ukwa 1994. Hanyuma waba uri gutegura ibaruwa se yo gusubiza, cyangwa hari ubundi buryo uri kubikoramo? Kugeza ubu ndi mu rungabangaba, ndi mu rujisho, kuko nagerageje gufata abavoka banyuranye kuko nigishe muri kaminuza imyaka myinshi, harimo abo twakoranye, aho nigishije nagishije inama abavoka. Niyo mpamvu n'ibintu bijyanye n'amategeko mu Rwanda urebye n'amafaranga bashyize mu itegeko nshinga yaba yaranapfuye ubusa, nasanze nta gisubizo nyacyo cyo kurikirimo. Kubera ko uruhande rumwe barambwira bati koresha ingingo 38 yerekana yuko ufite uburenganzira bwo kwisobanura, bwo gutangaza ibitekerezo byawe kwa makuru, gutangaza amakuru. Bakanyereka n'izindi ngingo u Rwanda rwagiye rusinya mu buryo mpuzamahanga. Abona ni igurupe imwe, indi gurupe ikambwira iti renga ibintu bya RIB, ati buriya na Kizito nibyo yazize, gendera mu mategeko, ati jya muri sosho umvikana nabo, ati genda ukubita ibipfukamiro hariya irusoro cyangwa ushaka ipfukamiro, wiyemeze ko nta kijambo uzongera kuvuga bijyanye n'ibintu bya politiki. Ibyo byose birahita bikuvaho. Urumva rero kugeza ubu ni mu rungabangaba no gutegura ibaruwa byananiye, bampaye iminsi idashoboka. Abona agombaga kujyaho basika ibitekerezo bitandukanye, bamwe ku mategeko atabaho ari FPR yonyine yiberaho, yuko iyo ukubise ibipfukamiro muri FPR ugasaba imbabazi aribwo bakubabarira, ba mu ngero nyinshi bambwira abitwa ba Bukamani n'abitwa ba Bukanani n'abitwa abandi bagiye bakora amakosa bakababarirwa, atari uko batari abanyamakosa ahubwo ari uko bakubise ibipfukamiro. Ubwo rero kugeza ubu atekereza ni murungabangaba, ariko uko bizamera kose azafata umwanzuro bashaka, kuko bigaragara yuko ari intambwe, ni step by step, ni intambwe ku ntambwe. Ni umushinga byagaragaye ko harimo Bamporiki wabitangaje, si ubwa mbere Bamporiki atangaje ikintu ku munyarwanda kikaba ari kibi. Twibukira ariko honorable Bamporiki kuvuga kuri Kizito yafashwe, bucya Kizito yapfuye, none kuvuga kuri Karasira yuko avana ingingo yakoresheje zikajya no mu iretere ibaza ibisobanuro, ariko bakoresheje ingingo za Bamporiki. Nta gitangazo yuko ejeje ubundi ngomba kwirukanwa, ariko nina nirukanwa gihe nzagenda gitware na Yezu Kristo, niko yagiye mu Bafarizayi, yashoboraga kubita ibipfukamiro ba Pilato, ba Sankara, ba Nelson Mandela bashobora gupfukamira apartheid, yewe nta na rimwe nzapfukama ngo ndenze amavi ukuri. Ukuri kwanjye ni kuri mbona, iyo nshyigikiye ukuri, abantu basura ukuri mbona,
YouTube channel yanjye bareba ibyo mbabwitangariza harwe burwa politike cyigiye ariko ndi icyo ndi kuzirana politike kuko mu Rwanda bigaragara yuko utari muri politike ya FPL agomba kubizira cyane cyane yahaye rumwe na FPL nkuko naruhaye urubuga Ingabire Marie Ingabire Victoire cyangwa biha barafinda n'umuryango we ibyo biri mu bintu byababaje nkasobanurira n'abantu badukurikiye yuko muri kaminuza amazemo imyaka irenga 10 ariko ikibazo cyo kubona amabaruwa mbaza ubwisobanuro kikaba gitangiye ari uko ukuri mbona YouTube channel yanjye itagiraho ibugamira ikunzwe na benshi komantari bagaragaza ko bashyigikiye igiyeho bikagaragaza yuko hari agatsiko kaba gafite ikibazo cy'uko ikinyoma gikubitirwa hakubuye tababazwa nuko kuri mbona gukubitirwa hakubuye ikindi nakubaza mu minsi ishize hari ikinyamakuru kimwe wanagikomojeho cyatangaje wenda nta mpamvu zo kongera kugisubiramo kuko bari no kucyamamaza kandi kitamamaza icyo twakwita nka natural journalism iri seeking truth cyangwa se ishakisha ukuri nagira ngo umbwire hari bimwe mu byatangajwe bivuga ko waba hari abantu bo hanze bagutiza umurindi mukorana bagushyize mu gatebo kamwe na barafinda wavugaga wahaye umwanya warabyumvishije ayo makuru yo warayumvishije ayo makuru ntabwo nayumvise muvandimwe Teo ntabwo nayumvise impamvu nayumvise nimwe si ubwa mbere banyandikaho inyandiko nk'izo hari igihe bigeze kunyandika bashushanyije ngo ndi umunwari umugi ndi kumwe ngo na David Himbara icyo kinyamakuru ni rushyashya sishobora gutuma umutwe rero utuma rushyashya kuko rushyashya yakano kanya ntawe itandukaniye ikinyamakuru bitaga kangura cyangeze hasanye cyatotezaga abantu bose batavuga rumwe n'ubutegetsi buri gihe rero nta gahunda ntago shobora kugiha umwanya ariko shobora gusobanura ibyumbajije yewe nta bantu bo hanze dukorana abantu bo hanze ngira ngo nabanya kubaho bigeze kubisobanura babita ko ari abateruzi b'amakarito babona amafaranga mu buryo buruhije iyo ndi umuntu ushaka amafaranga nakwibombarika akorana na FPL dore ko FPL itanga amafaranga mu buryo buhagije hari abahanzi nko mu mwaka ushize hawe bamwe bazanye indirimbo ngo nibakorere bahaye buri muntu 100,000 utsinze akagira miliyoni zingahe nakora nk'inkoro nkajya muri FPL ko FPL ni ifite ibintu byose by'ubukire ifite Christo Ventures ifite ibintu byose by'ubukire ntabwo navugana n'abantu bo hanze baba bari ku matanjanti benda kwigwira biterurira amakarito batabona umwanya wo kugira kandi niwe bavuga abantu bo hanze sizi abo bo hanze bavuga kuko harimo na benshi bo hanze bavuga batavuga rumwe n'ubutegetsi niba batavuga rumwe n'ubutegetsi rero nge nta n'umwe mfatanije nakubwira uburyo mbanenga nakubwira uburyo gihe nenga arenise akubwira ko arenise gihe nyifata nka murumuna wa FPL uwayishinze ni Kayumba akaba yari umugaba w'ingabo w'u Rwanda wari kuva Perezida Paul Kagame cyangwa ari Paul Kagame ari Vice Perezida ntabwo rero nabona itandukanirizo riri hagati ya RNC na FPL cyane nuko FPL wenda ari RNC ikorera ibikorwa by'iterabwoba kuko idafite ubutegetsi ariko abayigize hafi ya bose babuze muri FPL urumva nge nta hantu mbogamiye rwose sindi muri Darufa umurinzi nubwo yagusura Victoire yenda ashaka ko ikintu bita kishwa kimva mu maso abuwondiwe ntabwo ngomba kugendera kuri kanaka ntabwo rero batavuga rumwe n'ubutegetsi nibyo batavuga rumwe n'ubutegetsi bamwe harabo hari ibyo bavuga nkanabyumva ko kubera ko ubutegetsi bwacu ntabwo ari butagatifu ariko hari n'amakosa menshi bakora cyane cyane icyo bita manque d'organisation ntabwo bashaka kwiyoruganiza ntibashobora kwitangaho ibitambo hari ibintu byinshi badashobora wenda FPL yakoze urugamba ko FPL yasansibirije imiryango y'abanyarwanda bari bafite ibibazo abana babo batanga inka batanga ibintu binyuranye mu gihe akurura yishyira yamara kuba yariye yujuje umudigi we ari gusuragura agahita yumva yuko ubuzima bwarangiye nta bitambo yatanga cyangwa ngo aharanire impinduka kuko ikintu nabwira abantu bakunda ukuri mbona nababwira ngo ndi mu rugamba urw'amahina rukomeye aho
agatsiko kadashaka ukuri kifashishije umukoresha wanjye, kubera yuko kano kanya umukoresha wanjye niwe umpa amafaranga ariko nta amafaranga y'ubuntu, ama amafaranga mba nakoreye nishya kuya, ariko kubera ko akazi kino kabuze, biragaragara yuko umuntu uvuga ukuri wese akenshi iyo ari ukuri kudahuza na FPR ikintu kigomba kubamo ari ukubuzwa akazi. Kuko urugero naguha Ingabire Victoire ni ahantu handitswe yuko abujijwe gukora akazi, ariko nta muntu wamuha akazi kubera ko Ingabire Victoire ni impuguke mu bintu byinshi, nubu bari gukorera za PhD na za masters n'ibiki, ariko hari mu nyangi irimo yuko kanaka niba yaravuzwe yuko adashima ubutegetsi cyangwa nenga iby'ubutegetsi bukora bibi, agomba gushyira ashyirwa kuri blacklist kugira ngo bamenyeshe yuko nayo inashyizwe kuri blacklist. Ubu bakaba bari gukoresha umukoresha wanjye, ejo bundi ishobora kwirukanwa, haba nabafasha kumfasha uburyo bwo kwiteza imbere, niba nyirukana nzakomeza umurongo wanjye wa YouTube channel nawe ushobora kuwufunga, kandi nibyanga kuko bafite uburyo bwinshi, hari n'abansetsaga mu bavoka navuganaga nabo bambwiraga ngo nintange intera ibipfukamiro muri FPR ku ngoro yawo ngo sabe imbabazi cyangwa nshaka kunsaba imbabazi kugira ngo mbabwire ko nzakibafite byose, ni nko muri gereza. Ubwo rero ngiye kuri jyewe niteguye ibizambaho, ariko icyo nabwira abakunzi b'ukuri mbona, utangire mubwire abana banyu, utangire mubwire abuzukuru banyu yuko hari umugabo witwa Karasira wigeze kubaho akaba azize ukuri, byibura muzamfate nka Ndabaga, ubwanyu muzabyiganirira mubibone, kuko ni mu bantu batinyuka kandi narifite imbehe mu kanwa, narifite umushahara bambwira, ariko nkawurenga nkavugira Abanyarwanda, ndagira ngo byibura bazajye banyibuka nka Bandabaga nka ba Ruganzu, kuko gupfa mpagaze byo n'ubundi nari narapfuye mpagaze kubera ibibi nakorewe n'ubundi n'iyi sisiteme banyicira ababyeyi n'ibiki, ariko aho bigeze ubu kano kanya biragaragara yuko bagiye kundangiza. Ubwo ni ukugenda nyine nk'uko n'abandi bagiye na ba Kizito baragiye, byibura mujye mugira za misa mudusabire, muzatwitirira uduce tumwe na tumwe tw'igihugu, gupfa kwacu kwageze, turabasaba turateza ubwega turaga, kuko abo duhangana nabo turabazi, tuzi ko nta mikino bagira, ayo marangamutima ndi kuvuga mwebwe ashobora kubakora ubushuro, ariko ubona ukuza bakarangiza umuntu ntakunda. Ariko Karasira nta mpamvu zo kugira intuza, Imana niyirinda, kandi nawe ntekereza ko oya n'ubundi nta kibazo ufite, ariko byose ndabitekereza byose urabiteganya n'umuntu ito ibyamuba jambo yavugaga niwe uvuga urakeka yuko ntazeri, ariko tisuri n'agahinda aho umukoresha wawe akubaza abo gutarongora umunyarwanda rwose bikajya kumugaragaza kavugwa, icyo ni ikibazo gikomeye. Ikindi wenda nakongeraho, dufite abantu benshi muri kaminuza maze imyaka myinshi bafite masters bashajya kuri PhD, batajya bakora publication kubera yuko twebwe dukora under pressure, bakaduha abanyeshuri benshi ubundi bakatwimura ngo twavuye Huye twageze i Kigali, ibyo byose nagira ngo mubwize ukuri yuko dufite abarimu barenga za magana batari buzuza ibyo bintu, kubera icyo ari Kansira wenyine bahitamo. Wabimenye neza ko ariwe gusa bandikiye? Ni njye njyenyine gusa bandikiye, nta wundi muntu bandikiye. Ni njye baranyandikiye, ni njye njyenyine, abandi barabihorera kuko abandi se bafite ukuri mbona, abandi nta kuri mbona bafite. Ese ubundi ibi bintu by'ukuri mbona cyangwa se gutanga ibitekerezo byawe ni ibintu wihariye wenyine, ni abandi bantu mukorana bashobora kuba baba ari nk'abapasiteri ariko bakaba bashobora kubwiriza ibintu abantu benshi batumvikana? Nk'ibyo bita ngo niba ari siya none atangaza ibitekerezo bye, dufite abarimu benshi b'abapasiteri ariko kuko nta n'umwe ukora ku kintu bita FPR, bose bakaba basingiza mu nzego zose barimo, yaba ari mu madini basingiza ngo ubwiza bw'igihugu intore zirirushe intambwe, nta n'umwe bajya bataka. Ikibazo kiri Karasira uvuga uti mu Rwanda ibintu biragenda ariko bikwiriye gusohoka, ubushomeri bukwiriye kugabanuka, ibiyobyabwenge nibigabanuke, abantu bose niba nibibukwe mu buryo bumwe, ibyo bintu bivuze birabarya cyane, nicyo kintu badashaka, ntabwo bashaka kumbega bara ari rigi barafuhuye ubabwiye
icyo kintu nakubwira niho ntandukaniye n'abandi nabo utabandi nabo weekend yawe ikoresha kandi ibiganiro byanjye nayo mbikora kindi gusa nta wundi munsi njya mbikora uretse ko ubungubu nta n'akazi dufite rwose naba nkubiye ejo bundi nibanyirukana nabwo nzabibamenyesha impamvu mbemeza gutya yewe buriya ndi umuntu ujijutse kandi uzi kureba kure bano bantu ni uburyo bw'uburyarya tufite uburyo abantu bakora mu gitugu buriya baba bavuze bati karasira mu mwirukane ariko mu buryo bw'ubufarizayi nk'uko Yezu yanyizijwe kwa Pilato no kwa Kayifa bagafata ingingo z'amategeko zimwe zitaba arizo zihinda kandi zimwe zikajya zimukinagaza zimvanye mu bandi ubwo aho bigana ndahaza uretse ko ubuzahise bwo bizaba burangiye nzakomereza aho ngaho kandi ninapfa nkabazira cyangwa nibiba ngombwa yuko njye mpunga n'igihugu nibo bazaba babiteye uko ntiwantera umujinya njyewe ntakibazo kimwe mfitanye nabo imvuga ibiriho kandi nabiherewe ubutegetsi uburenganzira n'itegeko nshinga babitubeshye yuko byemewe kugeza ubu nta na kimwe gikurikizwa ubuvuzi ritagenda ni nako kantu nari ngiye kukubaza nari nibutse nari nsa nkaho nibagiwe aho wavuga guti hari ibintu bimwe bitagenda neza ati kandi twibuka cyangwa se twizihiza itariki ya kane y'ukwa karindwi ko aribwo u Rwanda rwabohowe kandi mu by'ukuri hari ibintu abari abavuga ko bari baboshye u Rwanda bari bakoraga bitari binejeje abari bari hanze mu by'ukuri nkawe ngira ngo icyo gihe cyabaye ureba ubona unumva hari n'abakubwiraga bati hari bene wacu bari hanze ariko bashaka gutaha mu by'ukuri hari ingingo cyangwa se hari mirongo migari waba wibuka waruzi wavuga guti iyi niyo dushyize imbere niyo tuzagenderaho ni nayo tubona itagenda neza kuri ubu ngubu itaragezweho ijana ku ijana oya nka FPR yavugaga ko izaca ubuhunzi ariko ubu ugiye kureba abantu b'impunzi muri za Sadeke n'ibiki ariko kabarebe yirirwa avuga atera imbere ni benshi cyane ubuhunzi buracyahari ikindi cya kabiri za corruption nako karenganiriga bazaga bavuga ko Habyarimana nta mategeko yakurikizaga ariko reba ku karenganaho umwarimu ajya kubazwa yuko ngo atazashakana n'umunyarwanda naho kabisa biri mu nshingano mu masezerano mwasinyanye kabiswe nubwo byageze ahagaragara uretse ko atari igihe wanabishyizeho urumva FPR kiri yaje iturisha ibintu byinshi impamvu uvuga ko tubeshya ni ukuvuga ngo abo batwakiraga abakadiri babo n'abaki ni ibintu bifite ibimenyetso cyangwa njye nahagazeho narebye batubwiraga yuko Habyarimana yari yazanye umuganda wo koroniza bakatubwira yuko yari yazanye animasiyo yigira umwami bakatubwira yuko ibintu byo kwishyura za elegitoronike amazi n'umuriro ari ibintu duhabwa biri natireri ariko ngira ngo umumenyeshe yuko uwababitubwiraga ubu barubeze ubwabo bamenya barakoze kubera kuri ibyo baratubwira ngo ntabwo izongera kubaho inzu ririho ku bwa FPR urebe ukuntu umuganda bawukane nuko ubu turi muri korona urebe ibintu bita morali niyo arisitasiyo sasa ibyo bintu kubivuga ni ikibazo koko uko njye mbyemerewe n'ingingo ya 38 ariko kuko badashaka yuko hari umuntu ubivuga noneho iyo ari intelegitueli bikarushaho bigahumira ngiki cyo ndi kuzira nta kindi ndi kuzira sindi kuzira yuko ntigishije cyangwa nakoze iki ndi kuzira yuko gusa navuze ukuri abandi badashaka kuvuga kandi bose abanyarwanda bose batekereza kuko njyewe nkurikije abantu bankurikira barashima ariko bakavuga bati ni bucece bati turabibona tugize amahirwe byanahinduka ahubwo ariko ubundi ubona impinduka ziba zikenewe uyu impinduka zirakenewe cyane kuko urumva nk'ubu ujya kureba hakaba nk'ingando hakaba nk'ibintuanye byamara kujya kuba cyangwa mu amaseminari ukahita ubona abantu bagiye gusinyisha abanyamuryango bashyashya muri RPF kwa Ndimbashyaka ntabwo ujya asinyisha abantu bashyashya gusa icyo si ikibazo wakwibaza iyo si monopole y'intuza ukajya kureba ba gitifu ba meya bose baba ari ba chairman ba FPR ni ukuvuga ngo ikiza impinduka yanaba byinshi no kwicurika ngo ni bisanzure ahubwo byibura imbere nka MLND ya kera avanemo andi mashyaka batubuze kuvuga ibyo dutekereza twese twemere mu murongo wa FPR kandi ibyo byakoroha cyane kuko no muri North Korea biraba
Eritrea biraba kandi nta kibazo cyarubujije wishuka abantu gukora ku rukuta nka ruriya ngo biroroshye umuntu yarukura bakahita afatwa n'amashanyarazi hanyuma barasi nta nanye karasira nta mpungenge ufite z'uko ibintu barafinda yavuze byaba ari byo koko bashaka kugira ngo nawe bakujyane indera niba nubwo nta bimenyetso dufite ngo tube twarabajije abo babivuze ariko hari ibyo barafinda yavuze nawe ngira ngo warabyumvise kandi mwanabiganiriyeho nta mpungenge ufite z'uko wagiye barafinda twaraganiriye bwari ubwa mbere twabonanye anavuga ko atarasanzwe akuzi ntabwo yari asanzwe nzi nari nzi namenyanye n'umugore we igihe yari ari mu bibazo nkorera ubuvugizi umuryango we natangajwe ikintu cya mbere cyo nuko barafinda n'ubwo bavuga ngo yarabyibushye ni umuntu ufite tayino cyane natangajwe n'ukuntu umugabo disitendi yo kwa muganga bakamuteza inshinge bakamutwara mu rukingo ni umuntu ngewe utantera ubwoba niyo wagira ati ni ukuvuga ngo niba rero baoba ngewe w'igisore gifite ibiro 80 na nkaba mfite intego yanjye ya kaminuza nkaba mfite YouTube channel yanjye isurwa ntabwo ngewe bazantera inshinge bazantera ibishinge kugira ngo bazajya bazana ibintu batere nk'abasogota azafira beto urumva icyo rero mvuga cyabarasinda ntabwo yabishye kuko byarigaragaje iyo ukurikije ibyanyuze muri rushyashya ugakurikiza ibyo Tom Ndahiro avuga ugakurikiza ibyo Bamporiki avuga ugakurikiza amahirwe uriwe Tom Ndahiro avuga kuri Facebook usanga agatsiko kariyemeje agatsiko k'abagizi ba nabi hatagira ubyumva nabi agatsiko k'abagizi ba nabi ibyo nabisobanura urumva kariyemeje kundandurana n'imizi uburyo bwose bwashoboka twatuzi baho umuntu akahita agendera ko ntibashobora kumfunga bashobora kunjyana ingera ibyo byose ndabyiteguye ariko nibya bindi Yezu yavugaga ati Mana umbabarire igikombe gice iruhande ndasobanura bino bintu mvuga ati Imana yonyine nishobora byose abo bose bashobora kugupangira imigambi yabo igapfa nk'uko byabaye kuri Daniyeli bamushyira mu cyobo cy'intare cyangwa Nebukadanezara Mishake na Budenengo babashyira mu muriro icyo nzi cyo gusa ubwoba ndabufite nk'umuntu nuko gusa mbona bano bantu babagize ba nabi Imana yabatije ingufu sinzi niba Imana yakera ikibaho kuko ikibaho yakigaranzura ikagaragaza yuko hariho abanyamakosa kandi bahawe neza yego urakoze cyane turagushimiye ubwo nikiri igihe muzashaka yuko tuganira ubwo banyirukanye nabwo nzabahamagara mbibabwire natwe twiyemeje gukubitira ikinyoma hakubuye n'amabanga arimo no gukubitira ikinyoma hakubuye muvandi kizaba tuzanywa umuti n'abantu kera bajyaga ku rugamba bazi ko batazagaruka nkasura urugamba rw'amaga ntagira icyamu sisiteme nk'igigiro bw'abantu kugira ubwoba kuri barasinda udafite ingabo kugira ubwoba kuri karasira ufite YouTube channel gusa udafite ingabo kugira ubwoba kuri Victoire udafite n'umusirikare n'umwe ubwo bwoba ngenge nibaza buramutse bubaye noneho habaye umujenerali afite n'ingabo nka 100 ubwo bwoba bwakuba kangahe ese yabaguma mu rugo cyangwa yabaguma munsi y'igitanda zaye ngo turagushimiye cyane asante cyane.